ibimvuga ndabwira amaniga yigize ijipo baraterura pop imihanda babyina nizo nkoko urashona turarya biroko niyivo kiratono ritoto urashona mfite passion kansi nagenda locomotion kuko ufite meditation ibyambuza kugira location wikita kubyo dukora kushifite nizi passion drip kuri confession no wonder push gang with notation. Yo, whatever boy. Yo, wakwana. Reka kabisa ngo kiri gute se boy. Fresh. Dore duhoye urimo wikatisha. Dore ubungu ndi gukata imihanda yabaye isukari wallahi. Kabisa. Noneho tuba dutakiranye ewa. Na director mukuru kabisa papa ndamubona. Kabisa. The creator. None se ubungo wari move yari izihe ewa. Move zibarize ngizo umuntu abari kuguruka reba ngo ejo biramera gute wagwana. Umuntu anyara kubuzwa n'icyakora ubenge. Ukivuga benge uvuze benge tanibuka mani njere fo boy revo kicks nagiye numva imizigo yaho myinshi kabisa irenze. Irahari myinshi cyane. Noneho we ntamo ewa na nk'agakapera kabisa. Yo, isco ibimvuga ndabwira amaniga yigize ijipo baraterura pop imihanda babyina nizo nkoko urashona turarya biroko niyivo kiratono ritoto urashona mfite passion kansi nagenda locomotion kuko ufite meditation ibyambuza kugira location wikita kubyo dukora kushifite nizi passion drip kuri confession no wonder push gang with notation no location si dukora revolution uko mutemera ni solution. Yaman chakoza walevo kicks twagiye nakandi kabonaz story yabaye story revo na kwevo bakunda ibijaga today amarasa tatarabahaga hit kazabakata iyi hit yavuye kure no kudashona dufite ikibule turavunika manywa nijoro twe niduhubuka mu nyandiko ngabahungu batazi imvune nibo bagenda babwejura hirya ama beach avuga ibigamo nataye bin yahuza ibishingwe ico kasi ya mbere gusa ndakekira zibasaza mu maso nabanye umusaza kubera guhiga incayi musozi nyuma smoke ndenzo vest njyewe ndatuje ndashimira ara macuma batamo class 9 today mbatayemo vest ngumva mu baby naje gukunda naje gusanga benshi banakunda everyday bamwaka gatunda mfatira ho njyewe ndazimbaduna fata faka urasara nkukata nahereye kera nakunda gufera kuko nanjye simbikunda gufera cye rupita ahuye na pita baraciringa bazana cita rebo yanjye dukora amatraka ibyo nkora bikatirwa visa urashona njyewe na King muri studio tubahana ibintu birenze wagwan man Kion gang. Kion gang. Kabisa Kion gang bana. Trust bro. We wana ngubonamo passion irenze kazi. Of course thanks kabisa. Of course kandi ibintu byambe no kugerayo bro. Kabisa. No kugafata ni. Ziza birimbe. None se mana ubungubu ngo yari move nundi waruvuye sto. For. Waruvuye gucakira Tony Beats. Oya naga ari Tony Beats mvuye guca cyamba mvuye gucakira umuhungu wanjye amwita Playboy. Playboy kabisa ni ewana big man baddest. Ni baddest kabisa. I respect him man. Respect for him. Salute to him. Shout out kabisa. Salute to all Kion gang man. Kion yose abo bita bakamoni bose barari bakamoni ba macumu macucu YP the rapper benshi kabisa Playboy bose Draco bose n'abahungu banje kabisa batamu mabenga kandi vubanga turabaye ibintu byuze wallahi trust me cyo cyambere kuko gukora n'ibyo bintu byambere kabisa ubizi nibyo byambere kabisa vubanga turabaha ibintu bifatika ariko se bro man ubundi muziki wawinjiyemo ryari umuziki nawinjiyemo muri za 2016 ya muri korali gusa ntabwo nari nagatangira kwandika indirimbo zanjye zanajyaga muri korali men gusa nyine muri korali umuririmbyi ni wa wundi utagira afata mic men nari wa wundi udafata mic hari abana hari ababarenze abana bavuga ati abangaba barabaha mic rero twebwe ntabwo mic ngiye nayifataga najyaga no ku murongo w'inyuma bro gusa ngeze S1 nibwo naje guhura n'inshuti yanjye aho nigaga mu Ruhango kazajya inyogoza byo kwandika nibwo twatangiye kujya tujya ku stage bwo ku ishuri tugakoma indirimbo za ba Bush ndamwemera byataye ba Betray Kinya Trap all the Kinya Trap bari n'abahungu bakuru nibagara ako nabo mane turabemera kabisa barakora bari abahungu ubwo nyine nibwo umuhungu yanyangoje kujya nandika nanjye njyaho ndandika nyine tu naranditse
natangiye nandika afrobeat kabisa natangiye nandika afrobeat ziza kuvaho noneho rero nza kujya kwiga ahangaha mu Bugesera nibwo nese muzana Kiyoni nibwo twahuje kabisa nibwo twese twubaka iyo gang nibwo none nese nanjye noneho kutamira kiraho noneho kuri Kiyoni gang ito untamukaka vasi ka yangoma yanjye Kiyoni kagakara imvura iraguye Kiyoni anura abana Kiyoni bajye kuryama Kiyoni dore burije Kiyoni man nje karakagoma Kiyoni bro karankomye karamvunaguye byadanje bitewe nuko just man ni boro nyine umuntu aba yarumvaga zamani nyine ariko noneho mugahita mukoramo agacuaka man iriya ni creativity kandi nibyo nk'abahungu man babiri imbere nyine kara kantu ukuntu kaje ubundi twatangiye twitwa Push Gang none Push Gang one time toza kwase umuntu azajya wumva Push Gang n'iki reka duhimba twe twarakoze iriya ndimo wagwani bro tumaje gukora ndimbo mu twese tuvuga ati kabisa kadufatira izina rya Kiyoni nayo ngoma ya mbere dukoranye yari first track dukoranye rero first track dukoranye yari ihugutse ariko kari akarira trap noneho man iriya boro urumva ko the way soundinzemo mu buryo kabisa buri heavy man bori iri heavy soundinze neza kabisa nyuma yo gukorwa n'umuhungu Playboy ura muhungu turamwemera nakubwiye salute to him ndamwemera byatari noneho ubu nka Kiyoni gang mudufitiye iki muri kudutegurira iki muri make Kiyoni gang ikintu turi kubategurira nibwo mutegereze mutarambiwe vubanga kabisa noneho track yaje hanyayo ibintu noneho ni munange hari amajiri menshi ari gukorwa hagati yacu amatrack yari gukorwa izo bita za Dinero hari n'izindi bita za Mbaya zose ubungu ziri mu gikoni zose ziri gukorwa na Res Green iri gukorwa yo ejo bundi suni yo murayibona yararangiye nuko ari utuntu tukiri gutunganyisha noneho man wabantaye magakapera dusoza nyine isa nk'abasoza n'amagakapera kuri Forest Go nakatiye genge nizo zibimara zitajya ziterekaho izo mara Kiyoni genge ifite ubumara mutuze mukwame tuza tubamara of course mushaka amagara kandi simuzi ndi kumwe na ara izi street zibamo amabara bisaba gutuza ukogosha igipara izuba ryangiza igikara drip roshon nambara imikara fata kutaza kumamagara nahereye kera nakunda gufera but today muraza gusara ibi bintu zimyaka bimara siwashona gucana amatara koshe ziba mu makara for sure